nabibonye ngiro ngo tuziwe n'imperuka nyine urabona ko mu Rwanda se biraba abaturage baka mu Rwanda babikorera aho nuko wazana tiyagas wazana iki niki gende ngapo n'umura bagenzi dakenshi bakunesheje urumva ubwo rero ugenda mbona aho kugira ngo ujye guhangana no gukora izo simulation nyinshi kandi urumva niba bavuga ati ikibazo cy'akazi ibyo bigaragambye bavuga ubwo leta iziko kirahari koko hako ntago bigaragaza nitara bwo base leta burimo gutera abaturage ngo murabona ngo dufite ibyuka biryana ngo muje twabatera buriya base abadede byo bitondera ubundi ndibuka ko ariko hari nk'inzego ziba zibizi z'ubutegetsi zizi ko biri bubi batabibwiye abaturage akwiye kubaho uburyo gukemura ibibazo hakiri kare aho kugira ngo bikuzahangana n'abantu ntabwo akwica igihugu kimari kire kunyura umuntu wananiranye ntabwo nzi umumaro wo kubikora mu muhanda urumva we never know ushobora gusanga inzego z'ubutasi zishobora gutegura ikintu nk'icyo kugira ngo haze kugira uwirohamo agira ngo nukuri bamufate bamufunge amaleta agira ubwenge bwinshi arimo niyo y'u Burundi wenda ubwo yagerageje noneho bashyize mu gaciro babera no kuvuga ngo rero ibyo biri mu burenganzira bwa leta yabo nge ntacyo nabiveba kandi banabigushyiramo bakabigutwerera bati twagusanze ku muhanda sha kandi basanzwe baguhiga ubijyamo kandi utanabigiyemo bagafatiramo benshi General Major Habyarimana Juvenal Perezida fondateur Mouvement Révolutionnaire National pour le Développement ku itariki z'ukwa 10 mu gihe cya 1990 ntiyirasheho n'inkotanyi zafashe umujyi wa Kigali agira ngo abone ukuntu abutegetsi bukora ibintu byinshi utamenya byagera mu Burundi byo nakarusho sibyo biriya bafite aida kuba biri mu masomo yabo niki ariko impamvu abaturage babigize igitangaza ntibasanzwe babibona yewe abaturage banavuga ati murebe shabara n'abadede biyambitse ibintu bireka twirebere show ahubwo aho kuba barimo bibatangaza bateye ubwoba ufite ubwoba n'uburenganzira bwe afite impamvu zabyo inumvikana ntibasanzwe babizi ntago ari rutine bamenyereye niba byo byateye ubwoba Burundi ubwo bwaba bugezaho gukangwa na fantome ni kimwe cy'Rwanda buri yambaye ahaga umufata kuriya ariko mbaye ahaga ameze nk'umuntu uri mu cyo bita igifashe ariko rero niba arageze ahagambanze icyo cyamake iproni irimo ibice nka magana ngahe sizi uko bingana ubu ngo aho binageze mbaye ahaga akaba yumva ari umuntu ufite ipfunwe ryuko nta buvugizi akorera naba mu muryango we mugari kandi banarengana bwa mu Burundi habakarengane kenshi mbaye ahaga urabona ko afite ikintu kimeze nk'inyota y'icyo azabacyo recently bavuga ko yari isize amarangi cabinet ishya government reshuffle mu Burundi itaraba yikekaga ko yaba ministre w'ingabo urumva kuri ya mwanya wa madamu nije imbere Chantal mbaye ahaga aziko amagambo yavugaga to ku Rwanda agira n'iki yamuhesha uwo mwanya yabuze uwo mwanya izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788323266 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga inyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars. Andi makuru avuga ko mu gipolisi bari ko bimenyereza ibijanye n'imyerekano ushobora kuba wayabonye nayo ati amakuru avuga ko imyerekano yimbonera kure zahuriye mu Nyakabiga zitera zijya kuri stade Intwari ababonye abo bantu bari bumiwe babonye urwaruka rugenda ruvuga ko rushaka amahoro kandi ko rukeneye akazi rwasabaga amafaranga ngo rukore cange barwinjize mu gipolisi n'igisoda mu nyuma ngo banatewe gaze lacrimogène tear gases yego yari imyimenyerezo y'igipolisi urumva ati duhejeje kuronka umuco wavyo wabikurikiranye neza yavuze ko iyo nkuru y'imyerekano niho narindi no kuvugana imyimenyerezo y'igipolisi aho bariko baritegura uko bakwigenza habaye imigumuko bari bagabuyemo imirwi ibiri hariho parti yagira imyiyerekano abo bari bambaye impuzu zisanzwe bafise n'amashami y'ibiti ubundi mu rugwi bari bambaye impuzu z'igipolisi nibo bagwanya iyo myiyerekano hariho na ambulance yatwaraga nk'ababaguye hasi ni mu Kirundi muranyanganira hari uwo bafashe hama bamera nk'abamutwaye mu nyuma mbona baramurekuye
niho naciye nahura ko ari ibikino. Ati hari nk'isaha ya saa 5 bagenda bavuga byinshi bitandukanye, ni ukuvuga vyasa nuko ari imbonerakure zicanze n'abapolisi bambaye civile. Batabikubwiye byari biteye ubwoba, ubu vyaheze kuko na kizimyamwoto zari zihari ari nyinshi ariko zagiye. Bakibaza bati none igipolisi cyoba gifise amakuru y'urwaruka rwokora imyiyerekano dusaba kuronswa akazi. Hanga bagaragaje mu 2015 ndabica muri makeya, ariko bahita ngo birashoboka ko izi nkuru za Gen Z iguma ivugwa mu bihugu bitandukanye yaba itangiye gutera amakenga abatwara igihugu cy'u Burundi. Ati mu kiringo cy'umwaka gusa Gen Z imaze gutembagaza ubutegetsi muri Bangladesh, Nepal na Madagascar. Imyiyerekano ikomeje ya Gen Z yarabaye muri Kenya iratuma haba ibihinduka muri Maroc, muri Tanzania ntirahera neza. N'urwaruka ruhurira ku mbuga ngurukana bumenyi hanyuma rugakora imyiyerekano iyo kwiyamiriza ibiturire leta zititayeho, ibibazo bihanze urwaruka, akarenganyo abategetsi bigarurira itunga rusangi. Haraho urwaruka ruza rusaba kuronswa amatara n'amazi, akazi, amatora meza. Urwaruka usanga kenshi dutagira indongozi, niyo leta zisenyutse haboneka abandi batwaye ntaco bapfana n'urwo rwaruka. Nta nkeka ko amaleta menshi ariko araterwa ubwoba na Gen Z. Imyerekezo rero nsoza yakozwe n'igipolisi uno munsi yahuye n'ibibazo bikaze, aho urwaruka rw'u Burundi rwasabaga ikibazo cy'akazi. Iyo mimenyerezo y'uno munsi yakozwe n'imbonerakure n'igipolisi yavuga ibibazo n'ubundi urwaruka rwoshobora kubaza. Bikaba ari ikibazo kigaragaza cyane ko urumva murazi kwihangana, bikaba ari ikibazo kigaragaza yuko Uburundi nabwo bufite impungenge cyane yuko Gen Z ishobora kuba gutembagaza ubutegetsi ayo nguko. Ubwo ni imyiyerekano cyangwa se n'imyitozo ikorwa ya simulation, ni kwigana ibintu byakabaye ari byo ariko atari byo. Ibyo birakorwa rero, ndabona n'abapolisi b'u Rwanda bapasinga babikora. Bamwe bigira nk'abari mu myigaragambyo, abandi bakigira nk'abagize gute, bakaza bakomporinga nk'ikintu, bagaturitsa ibintu bakagira gute kugira ngo berekane nyine icyo bakora baramutse koko ibyo bintu bibaye reyere. Ibihugu byose birabikora rero, ibyo nta birenze. Ariko n'ubijyanisha na situation mu biyaga bigari na muri Afrika, abantu ba Gen Z ibyo barimo gukora bisa nkaho ubona ko abarundi batangiye kwibaza bati wa mugani duhagurukiwe byagenda gute ngo bafite muri iyo story irimo kubitekereza gutyo biremewe, kubyegeranya nka coincidence bimaze kuba muri Tanzania, bimaze byabaye n'ahandi za Mozambique, byabaye muri za Madagascar, za Nepal n'ahandi hose. Ubu ibihugu bigiye kumera amagabo, ariko ikibazo aho kiri nuko wazana tiyagas wazana iki n'iki genda ngapo n'umuri abagenzi akenshi bakunesheje. Urumva ubwo rero ugenda mbona aho kugira ngo ujye guhangana no gukora izo simulation nyinshi, kandi urumva niba bavuga ati ikibazo cy'akazi, ibyo bigaragambye bavuga bavuga ubwo leta iziko kirahari koko wabikora ibyo bien sûr, kuko n'uburenganzira bw'inzego z'umutekano kwitoza gutyo aho kanakemura nibaza abantu bafite mieux prévenir que guérir, kugira ngo kwitegura kurwana nabo ahubwo witegure yuko mutanarwana. Ntabwo urubyiruko arabarwanya azisace, urubyiruko nirwo rukunze kuzamura ibihugu ku isi yose, abantu barabizi. Hari ibintu mwakora rero mutagiye no matiyagas n'iki byose, yego nta uneza rubanda rwose, ariko mugashyira imbaraga mu gukemura ibibazo urubyiruko rufite nyine. Niba ari essence mu Burundi idahari mukayigaragaza, niba ari imirimo idahari kankubwiza ukuri. Iyo tufate nk'urugero bijyanye no gufunga umupaka w'u Rwanda n'u Burundi, wambwira ari urubyiruko rungana iki rw'Ibugesera rwahahiraga mu Kirundo mu Kirundo rwahahiraga i Bugesera, uburi umufundi wo mu Kirundo ntiwatinyaga kwambuka Nemba uze kwirirwa wubaka Nyamata, uze gufata akagare kawe witahire. Ibyo byose no kugabanya akazi abakoraga mu byambo ku mipaka n'ahandi hose. So icyo muri ibibazo urabikemura ntuneza bose, hako ntabwo bigaragaza nitaya bwo base leta burimo gutera abaturage ngo murabona ngo dufite ibyuka biryana ngo muje twabatera nabo bakambara amasashi mugahangana. Reka kubwira kana abantu batazi asubona icyo kazanyira cyangwa barakazi tukaze kimwe. Nta leta nimwe yanesha urubyiruko rwahagurutse, irifuka abantu bagomba kureka kudatanga urwaho rwo guhangana. Wabica bose se. So ubona ibihugu bigira imbaraga, nubwo y'Amerika bakazara marine yose ifite, abanyamerika babayihagurukiye ntago rese abamarine babagira bati icyambere kizo ngabo muzivuka bo bavukamo. Ufite ikibazo kitakemuwe uwe nawe aragifite, uhigaragambye n'umuvandimwe buri kimwe cyose. Hakwiye kubaho uburyo gukemura ibibazo hakiri kare, aho kugira ngo bikuzahangana n'abantu
ntabwo wakwica igihugu kimare kire kunyura umuntu wananiranye sibyo. So biri mu burenganzira bwo Burundi gutegura imiteguro nk'iyo, ni byiza, nta leta itakora ibintu nk'ibyo ariko ni byiza by'akarusho kuba abantu bategura ukuntu bakemura ibibazo by'abaturage before yuko bibastinga bigatera ikibazo. Kuko mbonye haruvuze ngo ibi byabaye ngo jewe mu Burundi nabibonye ngiro ngo tuziwe n'imperuka. Nyine urabona ko mu Rwanda se biraba abaturage baka mu Rwanda babikorera aho ku matraining y'ingaho aho abantu baba bapasinze. Ntabwo nzi umumaro wo kubikora mu muhanda, urumva, we never know. Ushobora gusanga inzego z'ubutasi zishobora gutegura ikintu ngicyo kugira ngo haze kugira uwirohamo agira ngo nukuri bamufate bamufunge. Buriya abadede jyu bitondera. Ubundi ndibuka ko ariko hari nk'inzego ziba zibizi z'ubutegetsi zizi ko biri bubi batabibwiye abaturage. Kuko kugira ngo bahangane n'ikibazo bya nyacyo, buriya Israel Defense Force n'igisirikare cya Israel gifite umutwe w'ingabo ukora utozwa 100% nkuko Hamas na Hezbollah zitoza. Noneho uwo mutwe ukamera nka Hamas ya Israel na Hezbollah ya Israel yibera mu ngabo za Israel. Iyo byananiranye niyo bajya guhangana nabo. Kuko babigishe A a Z uko Hamas atozwa nuko Hezbollah atozwa, amayeri ye, ururimi rwe, uko agira gute, uko yitwara, kubyo bashobora kugira bakivanga kabisa. Umuhamas cyangwa Hezbollah akavuga ati nanjye murancanze sinzi uturimo kurwana. Amaleta agira ubwenge bwinshi arimo niyo y'u Burundi wenda ubwo yagerageje noneho bashyize mu gaciro babera. So no kuvuga ngo rero ibyo biri mu burenganzira bwa leta yabo, nge ntacyo nabiveba kubitegura mu baturage. Do you think nta muntu wabijugunyemo agira ngo nibyo kugeza kuri isaha iyo simulation y'u Burundi bivuga ko nta bantu 10 cyangwa 5 babigiyemo bagira ngo ni genocide ihagurutse. Erega Sandri banabigushyiramo bakabigutwerera bati twagusanze ku muhanda sha kandi basanzwe baguhiga ubijyamo kandi utanabigiyemo bagafatiramo benshi. General Major Habyarimana Juvenal, President fondateur du Mouvement Révolutionnaire National pour le Développement, ku itariki z'ukwa 10 mu 1990 ntiyirasheho n'inkotanyi zafashe umujyi wa Kigali agira ngo abone ukuntu afunga abantu abita ibyitso. Abutegetsi bukora ibintu byinshi utamenya byagira mu Burundi byo nakarusho sibyo. Biriya bafite aida kuba biri mu masomo yabo niki, ariko impamvu abaturage babigize igitangaza ntibasanzwe babibona. Niba nakubwiye ibyo mu Rwanda n'ubushize byarabaye n'ubutaha bizaba as routine, urumva. Mu Burundi rero bije ari bishya cyangwa ntibizanongere kuba bavuga bati why ibi bintu bije uyu munsi birahiga ndi hagenderewe iki buri kimwe cyose. Yiza kuba routine bari kuvuga ati byabaye mu Ruyigi bati byabaye nta n'umuntu ari kubitindaho. Yewe abaturage banavuga ati murebe shabara n'abadede biyambitse ibindi bireka twirebere show ahubwo. Aho kuba barimo bibatangaza bateye ubwoba, ufite ubwoba n'uburenganzira bwe, afite impamvu zabyo inumvikana, ntibasanzwe babizi ntago ari routine bamenyereye. Nendaga kubyegereza ikindi cyuko ushobora kubyikwegera bikaza binaje ariko ntago bifatika, ntago nabiha imbaraga. Biri mu burenganzira bwa leta rero. Ariko kubira imitinya abagenocide ibyo ni ibyabo. Ntabwo nzi ko abagenocide bashobora gukanga amaleta ku rugo rwego. Njyana navuga ko nta hantu bigeze bakora affaire ngo zibe successful. Aho abagenocide banyuze hose hafi hose baraferinze. Muri Sudan baraferinze ku kibazo cy'umugati kwa Beni ari muri Tunisia aho bahereye. Bana uriya Said ahageze urubyiruko nabona ko atari sawa perezida wabo mu gihe uwo bitaga Beni ari yahunze akanapfa muri Misiri. Ngira ngo abarimo Mohamed Morsi banapfiriye muri gereza. Uyu mu marishal uriho RCC yarabakubisa bitara birukana bagiye Tahrir Square. Ndabyibuka aferi za Tahrir Square nizirazwe cyane kuri televiziyo. Igisirikare cya Misiri cyarabazimije. Libya yarashwanyaguritse ikikamo ibice bibiri, icya Benghazi cya Tripoli. Yemen yarashwanyaguritse completely. Bari abahuti bo muri Yemen birirwa barwanisha Misiri. Ntago igihugu cyabo kikimeze neza. Biko bahanganye na Israel n'iki byose. Cyambuye ikigobe cya Aden cyapfuye ubusa cya unyanyane bw'amato ku isi yose. Naho banakuraga amafaranga cya gihugu cyari gikijijwe nuko gifite icyambu cy'amato menshi y'isi yose. En fait aho wanyura hose abagenocide banyuze no muri Kenya n'ahandi hose baraferinga. Ntabwo ndi umuntu rero wabona ko bakwiye gutera ubwo barangira nta rwibutso rwiza bafite. Reka turebe muri Madagascar ko bizagenda kandi naho buri yasibo bafite ubutegetsi abasirikare bose b'abapapuro. So niba byo byateye ubwo Burundi ubwo bwaba bugezaho gukangwa na fantome. Fantome ni kimwe cy'Rwanda. Fantome ikintu cy'ikikangisho niki cyo mu gihuru.
Fantome oya Fantome kuze mu gihuru Ghost umuntu uzese mu muzimu Ghost ni baringa baringa mu kinyarwanda ubwo babikanga baringa ariko bakora ibyiza barebe ko izo mbaraga nibazikoreshe bubakira urubyiruko ibyiza nta kindi kibazo cyaba. Nabonye na mugabo mushuto mbaye hagongeye kwikoma u Rwanda Mbayahaga wabibonye Mbayahaga yarumbiye umuryango we mugari nabuze numva avuga ngo Minister Ndungire ati umuvugizi wa 23 ati gute ayivugira mbese ubona ko bisa naho yagarutse ububisi. Oya buriya Mbayahaga umufata kuriya ariko Mbayahaga ameze nk'umuntu uri mu cyo bita igifashe. Urumva igifashe urakize ni ikintu gifata icyuma bamaze kugishyushya noneho abantu bakagikubita uko bashaka bagicuramo ikindi kintu icyuma gishyushye urabizi bahita bagikaraga bakagikaraga bagifunga abandi bakaza n'ibinyundo bakajya bakubita. Mbayahaga rero ni umuntu wateye umugongo icyama cye bita iprona kandi ibyo Burundi by'amoko baracyabigendamo cyane bakavuga ko ari mu muryango mugari w'abatutsi. Rero burya gukeza ubimye ntacyo bitwaye ariko yarakeje arakabye. Ujya kureba kuba CNDD-FDD yaba iri ku butegetsi bakegerana nayo ntago mbigira ikibazo kuko ni igihugu kiwe cy'u Burundi uburenganzira bwe. Ariko rero nibarageze ahagambanira icyo cyama cye iproni irimo ibice nka magana ngahe size uko bingana ubu ngo aho binageze. Mbayahaga akaba yumva ari umuntu ufite ipfunwe ryuko nta buvugizi akorera n'aba mu muryango we mugari kandi banarengana. Bwa mu Burundi habakarengane kenshi abo batutsi bundi bafite ibibazo muri no minsi. Urumva hari umuryango hari societe hari institution ya bita sévère bagenda ngo umurgo kurekuranira n'iki byose ubona ko nawo imikorere yawo iteye inkeke kandi babiganira abarundi no mu nama huramo babiganiramo openly ntago njya mbibona no mu macano babiganiraho ntago izo challenges za sévère bazihisha. Oya baziganiraho ukuntu ikora ibintu by'amafuti biraho ngaho ikagivuga ko harenganya abandi ndivuga n'abandi ngo barenganye ibintu ngibyo bigo bavuga Burundi bavuga byinshi ariko icyo navuga ntashatse kubyinjiramo sininjira mu kazi ka sévère n'akazi kayo ariko nanone kundi ruhande Mbayahaga ameze nk'amasunzu yarumbiye umuryango we ni ikirumbo. Buriya Sandrine buriya ntabwo ugomba kurumbira umuryango at least wakwitwa ikinebwe cyangwa ikigwari kitavuga ariko nturumbira umuryango je nahitamo ibyo ngibyo kuko Mbayahaga urabona ko afite ikintu kimeze nk'inyota y'icyo azaba cyo. Recently bavuga ko yari isize amarangi cabinet ishya government reshuffle mu Burundi itaraba yikekaga ko yaba ministre w'ingabo. Urumva kuri ya mwanya wa madamu nije imbere wa Chantal. Mbayahaga azi ko amagambo yavugaga to ku Rwanda agira n'iki yamuhesha uwo mwanya yabuze uwo mwanya baza kumuha umwanya muri cya kigo gishinzwe ibyo mu by'agaciro n'iki byose nga kibere umuntu muri conseil muri board yacyo. Mbayahaga ntago byamunyuze ariko ubona ko yagabanyije umurego w'ibyo akora cyangwa inama namugiriye na Claude urumva ashobora kuba yarazumvise nta muntu utumva inama rega burya ariko reka nkubwire Mbayaha abadede ntibateze kuzagukunda icyo wicangamo byose urumva ibyo barimo gukorera abanyamurenge urayibona babita abatutsi nawe bavuga ko uri umututsi bazabica nawe bakurenzeho cyangwa bakwice bagire gute urumva yagakwiye kwivugira ubutumwa ngo wowe muri robot ariko no bisavuga idirije yagiye kuri robota n'iki byose akava mu bintu bya politike n'iki byose katabishoboye. Mbayaha imihanda ishaka wiki baburi bamwita ikijuju baravuga ngo dore reba ngo yirirwa agambanira abandi agira gute atukura u Rwanda buriya baramureba bakamuhema iyo barimo kwinywera ikiyeri urumva hari aho ngaho gusa kandi bizamugaruka. Buriya Mbayahaga nari nakubwira ubushize reka mbusubiremo ukimara kubona ugize amahirwe yo guhana ikiganza n'inzego z'ubutegetsi bw'igihugu cyawe reka kuzamuka bahambo sibyo ariko se Mbayaha ubwo uribwira yuko abadede bakureba ngo wanga abanyamurenge ngo bagira gute baracyakubwira buriya mu mutima bakoshya uriya muhungu umubaza nawe wagira ngo ni intuzi wagira ngo ni igitega bamuherereje urumva umumodera amushyirishamo nyine gakomeze yambika ubusa abanyamurenge bakuvume kuko masunzu batwiga no bamuvuma Tshisekedi akuvuma gufunge Mbayahaga abadede bagire gute barazarangira nk'amasunzu
ndibira ko Masunzu kugira ngo yongere azura gatwe revitalization y'amasunzu izagorana cyane. Wanga abantu bawe, ukanga abantu banyu, ukanga umuryango wa mugari, ukanga buri kimwe cyose, wigira bingwa kugira ngo abo wereka bakwemere, ariko baguhema. Ikintu cya mbere baravuga bati wowe udashobora gukunda uwawe yadukunda gute. Na cyane ko nk'urugero nk'iyo usomye nk'ibitabo bijyanye n'ubutasi intelligence, urumva bakubwira ko umuntu ashobora kwigira nka Mbayahaga akisinga isenda, sibyo? Kandi wenda ari we uha nk'amakuru ayaba yatoratoye yabonye abandi bantu igihugu kikeka. Buriya Mbayahagaze yuko CNDD mwizera, ariko buriya bashobora no kumukekamo ko yirirwa atuka abantu, atuka u Rwanda, atuka n'ikindi kintu nk'ibyo ngibyo, kandi bo bakavuga bati buriya ashakirwa gutagira gutya kandi abaha amakuru, sibyo? Muri intelligence umuntu ashobora kwigira ikintu ntazi kandi afite izindi nyungu, yakora dépôt de mesure cyangwa ibyo bita double standard, yakora iki n'iki, ntabwo mbizi, ntabwo ndimo kumushinja, ariko abadede basendede ntabwo bateze kuzumva Mbayahaga, baravuga ati sha akabeshwe ndikoga ibyo wigira byose, urumva? Uribazaho Perezida Ndayishimiye ejo bundi afata ijambo mu minsi ishize mu cyumweru ngira ngo gishize, akikoma Pacifique ninahazwe ngo sha ngo twagwaye ngo kwashisha ngo murya neza muhaga ngo naye ngo ni gufatira ngo ikwataka ngire gute. Perezida muzima acira citizen, simple citizen, kwashi Ndayishimiye ninahazwe yari yigeze yimutera, cyangwa arishwa ko ninahazwe arwaye kwasha uyu munsi? Ese nigeze kumva ninahavuze asa no musubiza amubwira ko rwose ubuzima bwiza buhambaye amukekeramo bitigeze bunabaho, yabaga mu buzima busanzwe nk'ubwo abandi bose. Urashurira umuntu perezida yajya gucyurirana n'umusivili uri aho ngaho w'umwactiviste uri utabariza abantu? Simbizi, ariko buriya bihorere. Hari igihe yazagira nawe Pacifique akamutabariza. Bugi isi umubiri ubyara udahatse cyane, sibyo? Umubiri ubyara udahatse, ariko nta kibazo. Katwikomereza. Izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe, ikibazo niye hize uzayigurira. Barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye, nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu. Hamwe na Gugaga Cars, kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo. Aha ntibigusaba kumena banki, wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 32 32 66. Uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com. Wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6. Gugaga Cars, buy and ship your dream cars.